Okay, nkuko mubyumva neza n'umunyamakuru wanyu review ukora ikinyamakuru Alexia TV. Mutera nkunga wacu yitwa OGT Shows. OGT Shows. Naye ikinyamakuru cyitwa Orix Huye TV. Narabibonye neza ko mwakoze subscribe kandi bikaba bitugejeje ahantu kure cyane ho kwishimirwa. Abatarabikora namwe mbashishikarije kubikora bitewe n'ibyo mwumvise hano kuri Orix Huye TV. Mukore subscribe, like and share kuri video yanyu ikomeye cyane Orix Huye TV. Nabibonye neza ko muri gutekereza icyo tugiye kubabwira aho mwabibonye neza abari kubireba ndetse n'abari kubyumva. Icyo kituzanye hano kujya utubasobanure neza byinshi utamenye ku miterere y'icyo tugiye kubabwira aho kandi ugomba kumenya uko zabibwira n'inshuti zawe muri rusange. Ni ubwoko bw'ibikururanda, inyamaswa y'inkazi itera amagi kandi ikavubura cyangwa se igacira amacandwe avanze n'ubumara. Ifite uruhu rutwikiriye inyama cyangwa se umubiri wayo kandi zikagira amaso asa neza kandi cyangwa yererana cyane. Inzoka. Inzoka nitwa Olivier Bahayikaze. Ishobora kuvuka ubwo ni inzoka ifite santimetero 3 ikagenda ikura yororoka igituruka mu gi cyangwa se mugi rya nyina cyangwa se ry'inyamaswa nyina yibyara. Yakura ikaba yagira cyangwa se ikaba yangana na metero zirenga 50. Inzoka igizwe kandi n'utugufwa dutoya tworoheje bitewe n'umubyimba wayo ifite cyangwa se n'uko ikura ndetse n'ibyirya. Inzoka nyinshi zikunze kuba ku butaka cyangwa se mu mazi. Izindi kandi zikaba no mu myobo yewe no mu nzu z'abantu inzoka zibamo. Kugira ngo wumve neza ko inzoka ari nyinshi ku isi yacu ya Rurema kandi zororoka cyane nuko hari ahantu yitiriwe Snake Island cyangwa se ikirwa cy'inzoka ku mugabane wa Amerika. Yewe wigeze wumva no mu mazone ko haba inzoka zifite ubumara bukabije cyane cyese ubumara bwitwa bwica vuba. Inzoka z'inkazi kandi zishonje cyane. Inzoka umuntu n'inzoka ni nk'abanzi cyangwa se birazirana cyane kuko iyi inzoka itambutse ahantu umuntu akayirabukwa icyahita akora aho ngaho cyangwa ako kanya nuko ahita afata umuhini cyangwa se umugambi wo kuyica. Yewe n'inzoka iyibonye iyikubonye bwa mbere ifata icyemezo cyo kukurya mbere na mbere utarayibona nayo iba yishaka kukubona mbere kugira ngo ihite ikurya. Buriya ngo kugira ngo inzoka ikurye ni uko ibanza kugutanga kukubona. Ibyo nabibabwiye kandi murabizi abakunze kuzibona iyo wayitanze kuyibona nayo bifite ubwoba bwinshi cyane. Bivugwa ko inzoka imwe ishobora kwica abantu basaga 100 bose bagapfa. Kubica nuko ibatera ubumara cyangwa se ikaba yabashuna cyangwa se ikabaruma. Abo bantu bashaka kuhita bapfa mu gihe batihutanywe kwa muganga mu baganga babugenewe cyangwa se babishinzwe kugira ngo bagukuremo ubwo bumara cyangwa se baguhe imiti yabugenewe ndetse n'urukingo. Inzoka ya cobra. Cobra ifite ubumara bungana na miligarama 0.22. Nabyumvise neza ko ngo inzoka ya cobra ifite ubumara bungana na miligarama 0.22. Birumvikana ko ni inzoka y'inkazi cyane kandi ifite ubugome bwinshi cyane. Ijya kukurya ikizinga igice cyayo cyo hasi cy'umurizo hanyuma igaterera cyangwa ikazamura umutwe wayo hejuru kugira ngo ibashe kuba yakuruma.
inzoka nkwibutsa ko igiye kukurya isa nigukubita igukubita umunwa waya ari naki kujomba ma amenyo yayo ikagushinga mu tura twinyo ufite ubumara bwishi cyane zimwe mu nzoka z'inkazi zigaragara cyangwa se zikunze kuba muri utu duce dukurikira hano ku isi yacu hari agace kitwa Common King Snake hari na kitwa California King Snake muri Amerika hari na kitwa Speckled King Snake ndetse n'agace kitwa Eastern Late Snake aha ni muri Aziya utu nitwo duce kuri isi ya Rurema ushobora gusanga inzoka z'inkazi kandi zikomeye kandi nyinshi bibutsa ko ikinyamakuru cyanyu ari Orixue TV yende kubagezaho iki cyegeranyo ndetse n'ikiganiro gicukumburanya ubwenge twifashishije umuterankunga wacu OGT Shows nitwa Olivier nkomeje kubashimira igihugu gifite inzoka z'inkazi zifite kandi n'ubumara ku isi yacu ni igihugu cya Australia cyangwa se Australia iki gihugu cyihariye 20 kugeza kuri 25 by'inzoka z'ubumara zituye hano ku isi hose birumvikana ko muri Australia ari hantu habarizwa inzoka nyinshi kandi zifite ubumara bukabije 10 kugeza kuri 25 birumvikana ko ari hafi kimwe cya 8 kimwe 2 bya 10 Australia ibindi wamenya ku nyamaswa y'inkazi y'inzoka nuko zigira umubiri unyerera kandi umubiri nawo uzifasha no kwihuta ndetse no kwikurubanga hasi yaba mu byatsi mu mazi yewe twibuke ko n'inzoka zizi koga mu mazi ndetse no mu biti uyu mubiri waro wayo unyerera munsi yayo uyifasha kunyerera cyase kwirukanka igihe irimo irahunga cyangwa se irimo irajya mu gace kamwe iva mu kandi inzoka igiye kukurya irabanza ikizenguruka igatara umujinya nk'uko nababwiye n'ubumara kandi kabukusanya ibuvana mu murizo ibuganisha mu bice byose by'umubiri yewe no mu menyo yayo inzoka inzoka nkwibutsa ko ishobora kugira imitwe irenze umwe nabyo waruzi ariko Orixue TV niyo mpamvu iri hano kugira ngo ibigusobanure neza hari inzoka ishobora kugira imitwe igera kuri 3 cyangwa se 5 ni inzoka nini za rutura cyane gusa ntabwo zikunda kuboneka ahubwo ziboneka mu bice twababwiye bimwe na bimwe kandi izi nzoka zikaba no mu mashyamba ya rutura ya kimeza nko mu mazone buri inzoka iyo yitegereje neza igira uruhu nk'urw'ifi cyangwa se n'inyama nk'iy'ifi hari n'abazirya kandi tutibagije ko hari n'abantu bazirya aho kugira ngo barye ifi batunzwe n'inzoka kandi bakumva ntacyo bibatwaye yewe banazibuze byaba ikibazo kuri bo inzoka kandi zigira amenyo nibyo koko hari inzoka uzasanga ifite amenyo 2 indi ugasanga ifite amenyo 4 abiri yo hejuru n'abiri yo hasi mu bice by'imbere byayo hari n'itabi yafite ariko yafite mu buryo utava kubibona neza kuko tuba ari utwinyo dutoya cyane kuje ubumara utu twinyo kandi natwo inzoka igushinga mu mubiri tukakuzaza hafi yo gupfa mu gihe utirukankanywe ujyanwe kwa muganga inzoka kandi ifite uruhu rushobora kwifashishwa mu gukora inkweto imikandara ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane by'uruhu cyangwa se bikorwa mu ruhu ikindi kandi inzoka bamwe mu batuye isi baranayirya nabi babwiye haba mu Bushinwa mu bakongomani
ndetse n'ahandi mu gace mu duce dutandukanye tw'isi, cyane cyane abako abagifite imico yabo ya gakondo, bazifashishwa mu mitako ndetse bakanazifashisha mu kuzirya. Ushaka kubuza ngo inzoka ni inzoka ntoya cyane, hari inzoka zingana cyangwa se zipima ibiro hafi 50 zinare binarenga. Inzoka za rutura ushobora kugira ngo si inzoka, izo ni nazo akenshi barya. Inzoka itapfa kwicwa n'abantu 2 cyangwa 5, ishobora kwicwa n'abantu barenze 10 nabwo bayirashe cyangwa se bayiteza umutego n'umushibu ukomeye cyane. Inzoka kandi ishobora kumira umuntu, ifi, inyoni, ibikururanda, yewe ikaba yarya n'igikeri cyangwa se ikakimira. Ibintu byinshi cyane inzoka irya irabimira ntabwo ibihekenya. Ni nayo mpamvu iyi imize igikeri, igikeri nacyo bitewe n'ubumara gifite mu ruhu rwacyo kirihaga. Igikeri kirihaga iyo cyageze mu nda mw'imbere kuko kiba gitapfuye, hanyuma inzoka ikahita iturika uruhu rwayo igapfa, igikeri kikavamo uko nguko kigakizwa n'ubumara bwacyo ndetse no kwihaga igihe kiri mu nda y'inzoka. Hamwe mu hantu hakunze kugaragara inzoka z'inkazi n'aha hakurikira ngiye kubabwira, hari inzoka ziba mu butayu, mu myobo, mu mazi, mu biti, mu nzu cyangwa se muri parafu z'inzu zacu, cyane cyane inzu zubakishijwe amategura cyangwa se zifite za parafu, mu mashyamba kimeza cyangwa se mu bihugu bifite amashyamba, mu bihuru ndetse no mu misozi ihanamye cyangwa se mu misozi miremire cyane. Inzoka icyo tukubwiye ni uko inzoka ikikurya aho kugira ngo ujye mu bagombozi cyangwa se ahandi hantu bya gakondo, nyarukira kwa muganga wabugeneye cyangwa se ufite impamyabushobozi n'impamyabumenyi n'ubushobozi bwo kukuvura, aguhe imiti igabanya ubukana kandi abe yanaguhandura utwo duha tw'inzoka ya rutura yakuriye, uhabwe n'ubuvuzi bwi witabweho bityo ubashe gukira cyangwa se koroherwa vuba. Inzoka, inzoka. Ndabashimiye cyane, yari umunyamakuru wanyu bakunda cyane Olivier ukorera ikinyamakuru Olix Way TV, muterankunga wacu yitwa OGT Shows. OGT Shows asravisra nopenda sana jikwagala gwe asateni. See you next time. Murakoze cyane.